Umugani wa Bwengebuke. Kera habayeho umugabo ahagurukana n'umwana we barongoye indogobe yabo bajya kuyigurisha. Mu nzira bagenda baca ku bakobwa bavomaga, babaha urw'amenyo bati, mbega bano bagabo, indogobe ibari imbere iridedembya, banze kuyijyaho ngo ibaheke. Nyamugabo abyumvise agira umuhungu we arayimwuriza iramuheka. Bisunitse baca ku bakambwe bicaye ku nzira. Umukambwe umwe aravuga ati, dore iryavuzwe riratashye, nta musore ucyubaha umukambwe. Reka nawe umusore yihekewe n'indogobe, naho ingirwa se arahata inzira ibirenge. Nyamugabo aritaye mu gutwi, umwana ayimuhuzaho, ayicaraho, barashogoshera. Nyuma bongera guhura n'abandi bantu, baramubwira bati, shyuhuhu, cyo mubyeyi gito, usiga umwana wawe kandi uruza ananiwe, asigaye agenza inyuma y'ibirenge, atabasha gutera intambwe nk'indogobe yawe. Nyamugabo ntiyumvise atyo, yuriza umuhungu we amwicaza inyuma ye ku ndogobe. Bagiye gusingira umusozi baganagaho, bahura n'umuntu arababaza ati, ese iyo ndogobe ni iyanyu? Bati ni iyacu. Nawe ati, njye nagira ngo ni inyibano, irapfuye rero, ntigishobora kubaheka mwembi, hasigaye aho kuyiheka rimwe. Nyamugabo ati, reka tugerageze. Bayiboha amaboko n'amaguru, bayita ku maboko, baraheka. Ngo bagere ku mugezi, abo bahasanze inkwenene bayivaho, barakokereza babaseka. Indogobe uko yakumvise urusaku ishya ubwoba, irashya imigeri, ihubuka ku maboko no mu mugezi ngo dumburi, imirankeri irahwera. Nyamugabo n'umuhungu we basubira imuhira bimyiza imoso. Bagenda babwirana bati, twishinze ibyo abantu bagumyaga kutubwira, none dore itungo ryacu rirabizize. Twabaye ba Nyabwengebuke. Sinjye wahera, hahera umugani. Ukomeze gukora subscribe, share, ndetse n'ufite n'igitekerezo watwandikira muri comment. Dukomeza tubagezaho amasomo dukura muri uyu mugani. Uyu mugani wa Bwengebuke utanga amasomo menshi mu buzima, cyane cyane ku bijyanye n'uburyo umuntu agomba kwitwara mu buzima bwe, adashingiye gusa ku bitekerezo by'abandi, ahubwo ashingiye cyane ku bitekerezo bye bwite. Dore amasomo arambuye dukura muri uyu mugani. Isomo rya mbere, ntukabe umuntu uhora wishingikirije ku bitekerezo by'abandi. Nyamugabo n'umuhungu we bakoze amakosa yo kutagira icyemezo gihamye, ahubwo bagendera ku bitekerezo by'abantu bose bahuye nabo. Iyo umuntu ahora yumva ibyo abantu bose bavuga, akagerageza kubashimisha, ntacyo yageraho, kuko buri wese afite uko abona ibintu. Uko wabigenza kose, abantu bazahora bavuga. Ni ngombwa kwiga gufata icyemezo kidashingiye ku marangamutima y'abandi gusa. Isomo rya kabiri, ntawe ushobora gushimisha buri wese. Aho banyuze hose bahuraga n'abantu bafite ibitekerezo bitandukanye, rimwe na rimwe binyuranye. Iyo bahitagamo kumvira bamwe, abandi babaciraga urubanza. Ibi bigaragaza ko mu buzima bidashoboka gushimisha buri wese, kuko abantu bose badatekereza kimwe. Icy'ingenzi ni ugufata icyemezo ukemera ingaruka zacyo, aho guhora ugerageza gushimirwa na bose. Isomo rya gatatu, gira icyerekezo n'icyemezo cyawe bwite. Iyo ufite intego runaka, ntukwiye guhindagurika no guhindura kuko abandi bakugiriye inama zitandukanye. Guhindagurika udafite umurongo uhamye bishobora kukujyana ahantu habi, nk'uko byagenze kuri Nyamugabo, kugeza aho bagiye kwikorera indogobe. Mu buzima ni ngombwa kugira ibitekerezo byawe bwite,
ugakoresha ubwenge bwawe mu gufata icyemezo bifite ireme. Isomo rya 4: kutagira ubwenge bwavuyemo igihombo. Kubera gukurikira ibyo abandi bavuga badatekereje neza, byarangiye batakaje indogobe yabo kandi bari bayijyanye kuyigurisha kugira ngo babone inyungu. Ibi byerekana ko iyo umuntu agendera ku bitekerezo byose atabanje gutekereza, ashobora kugira igihombo gikomeye mu buzima. Mbere yo gukurikiza inama cyangwa ibitekerezo by'umuntu, banza utekereze ingaruka zacyo. Isomo rya 5: shishoza mbere yo gufata icyemezo. Nyamugabo yagombaga kureba igitekerezo cyiza muri ibyo byose aho guhuzagurika agerageza gushimisha buri wese. Mu buzima si ngombwa guhita wemera igitekerezo cyose ubonye. Ugomba kugisuzuma ukareba niba gifite umumaro n'ingaruka zacyo. Isomo rya 6: menya aho ureba, ihitiremo ibikubereye. Mu buzima hari igihe usanga abantu bakugira inama zinyuranye, ariko si zose ziba zikwiriye gukurikizwa. Ugomba kumenya icyo ushaka kugeraho, ukihitiramo ibikubereye aho kwishora mu bitazakugirira akamaro. Aho kugira ngo wumve abantu bose, Nyamugabo n'umuhungu we bagombaga kugira icyemezo cyabo bwite. Umwanzuro kuri aya masomo ndetse n'uyu mugani utwigisha ko mu buzima tugomba kugira ibitekerezo byacu bwite, tukirinda gukurikiza buri kimwe cyose abantu bavuga. Iyo umuntu adafite icyerekezo, agerageza gushimisha buri wese, birangira ntacyo agezeho ndetse akahababarira, nk'uko byagendekeye ba Nyamugabo. Ugomba gutekereza mbere yo gufata icyemezo, ukirinda kwiruka ku bitekerezo by'abandi utabanje kubisuzuma. Murakoze.